ntibarengere kandi umuhanuzi Bibiliya iravuga ngo agomba kuvuga ibyubaka imitima ibihumuriza imitima ibijyana abantu mu byiza ntabwo dukwiriye kuvuga ibintu bihahamura bihamura abantu kuko nk'ibyo navuze hari abantu babitegeje bagiye babinyandikira ati kuko twagize ubwoba oya mbabwire ko umuhanuzi atari umuterroriste hariho ibyo navuze by'inyamaswa ifite umurizo muremure uziritseho ifumba y'umuriro yambutse iva mu Rwanda ijya Congo hariho ibyo navuze by'imyigaragambyo muri ibihugu bituranye yazava ikaza no mu Rwanda hari ikindi navuze by'uko igihugu kizayoborwa n'abana n'abagore uko nabivuze ko nkuko nabivuze ko umuhanuzi hari ibintu agereka ho ku by'Imana mubwiye ibyo nabyo nanjye nabigeretseho ariko ndabisabira imbabazi kuko hari abantu byakoze ku mutima basa n'abahahamutse babitekereza ukundi bagiye babiduha muri commentaire ubwo rero ibyo ngibyo ndabisabira imbabazi abantu babyumvise kandi byatewe ubwoba kandi byakomerekeje kuko umuhanuzi nyira bagomba kugira uko yitwara kandi agatangaza iby'Imana yavuze ntagerekeho ibye ndabisabira imbabazi rero mu babyumvise twongeye kubasuza nshuti za Nkunda Gospel mwese mukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi mwese mukurikira Meshake TV 7 nshuti zacu turabasuje cyane kandi tubashimira ko mudukurikira umunsi ku wundi ni umugisha kubagira uyu munsi nk'uko mubimenyere mu biganiro byacu bitandukanye twongeye kugaruka mu kindi kiganiro cyiza turi kumwe n'umuhanuzi turi kumwe n'umukozi w'Imana mumenyereye kuri zishene zombi turuzegana ku bintu byinshi bitandukanye ariko mbere yuko njya kure reka musabe dutangire n'isengesho nk'ibisanzwe Imana impa umugisha kadusenge Imana Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kuko twongeye kwakira abanyamakuru hano badusanze muri iyi nzu turagushima ko babyemeye ko tubana nabo kuri uyu cyumweru uwo mugisha rero uyu munyamakuru ugiye kutubaza uduhe n'ibisubizo bizima bigendanye mwami Yesu n'ijambo ryawe bigendanye n'ibyo utubwira mu izina rya Kristo w'umugisha w'umukameramani urakoze kubidufashamo kandi ukatuyobora mu izina rya Yesu amen amen nk'uko bisanzwe hari abantu badukurikiye ariko bashobora kuba bakurikiye Meshake TV 7 ari ubwa mbere bashobora kuba bakurikiye Nkunda Gospel ari ubwa mbere nyemera dutangira abantu ubibwira nuko rwose uzwi na benshi ariko hari umuntu ubudukurikiye ari ubwa mbere ni karibu murakoze mbanje gusuhuza abakunzi b'umuyoboro Meshake TV 7 n'abakunzi b'umuyoboro Nkunda Gospel ndabasuhuje abari mu Rwanda ndabasuhuje abari muri Afrika abari Buraya Amerika Aziya n'abandi ku yindi migabane muri yanda mu kanyonga nsanzwe mbasuhuzamo Shalom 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 turabasuje kandi rwose turabakeye cyane nizere ko ikiganiro cyo kiri mu biganiro biri buze kubagirira umumaro biri buze gufasha umuntu wabo w'imbere uyu munsi mu kiganiro turi buze kugirana gishobora kutaza kuba kirekire cyane hari bimwe mu bintu twaganiriye mu minsi yashize hari ubutumwa bwiza twaganiragaho hari n'ubundi butumwa watangaga harimo n'ubwo wari wahawe n'Imana cyangwa se usanzwe uri umuhanuzi umunsi kundi Imana ikugwereza ibintu bitandukanye ugeza ku bantu bayo ku icyo umuhanuzi abereyeho ni uguhuza no gutanga icyo ijuru ryamubwiye cyangwa se Imana yamubwiye ikabihereza abantu bayo hari bumwe mu butumwa twavugiye no kuri Nkunda Gospel twavugiye no kuri Meshake TV 7 ariko bisa nkaho biteje urujijo ndetse bamwe batanabyumvise neza twabibonye muri comments nifuje ko nkuko twabikoreye kuri izi mbuga zombi yaba kuri Nkunda Gospel na Meshake TV 7 twakora kino kiganiro kigamije kugira ngo ntago turi ujye muri detail dusana kuri buri kiganiro kuko ni byinshi n'ubutumwa twatangamo ni bwinshi ariko ndashaka ko
tuza gutanga ubutumwa rusange buza gukuraho uruno rujijo n'ibintu wenda abantu batumvise kimwe ndetse n'ibindi bagiye bibaza muri comments nizera ko hari benshi bari buze gusubirizwa muri kino kiganiro reka nkwakire Imana iko umugisha kunda gospel turagushimiye kuko udusuye ngira ngo muranantunguye niba nange kiva mu rusengero eh ibyo rero reka mbibashimire ko mwadutekereje mukaba muje kudusaba ibiganiro hari byinshi rero abahanuzi buri aduhitisha yego hari byinshi duhitisha byinshi buri anusoma bibiliya uzajya usanga Eliya hari aho yatumwe kujya guhanura agiye guhanura ntiyavuga ko ari Imana imutumye aravuga ngo nje ndavuze Eliya ndavuze urumva ko yagiye ku ruhande rw'iby'Imana ivuga na nawe atangira kwivugira eh atangira na kwivugira buryo abahanuzi rero natwe hari ibyo tuvuga bimwe hari iby'Imana nk'uko Imana kuko iba yabidutumye hakaba nibindi tugerekaho byacu twivugira ibyo rero hari nk'ibyo navuze ndabitangaza hari nibindi narengereyeho ndavuga ariko ibyo byose buriya abantu bumva bo baba byumva ko umuntu yarengereye yego hari ababibonye ariko hari aho narengereye muri za komite urabibonye baratwangije kugiye nangere nabibonye hari n'inshuti zacu zaduhamagaye buriya umuntu ajya ashimira Imana afite n'inshuti nziza hari n'inshuti ibona hari ahantu uteye urujijo cyangwa se urakoze cyane uyengere ibyo kubwira ati hano hantu wabigoroye buriya tujye tumenya ko reka mbwire n'abandi bafite za channel YouTube channel tujye tumenya ko abantu tubwira barajijutse ntabwo ari nk'uko twahanuraga kera bakunze kubita ngo ni murana roga hare kera abantu batarajijuka ntabwo ro tukihanurira abantu bari mu bujiji uba buduhanurira barajijutse nanjye buriya tumaze kugirana ibiganiro hari ibiganiro twanyujije hariya kuri channel hari ibyo nanyujije kuri channel yanjye Meshake TV 7 nisubiyemo nza gusanga araho hari ibyo navuze ndarengera ariko burabyo si umugisha kuba n'umuntu yagirirwa ayo mahirwe yo kwiyumva kumva ko yanakosheje kuko burantekereza n'abantu baba batagirana umwanya wo gusubira no mu byo bavuze cyangwa se wanamubwira ati hano warenge akavuga ati ni kumwuka ashaka reka mvuge ko hariho ibyo navuze by'inyamaswa ifite umurizo muremure uziritseho ifumba y'umuriro yambutse iva mu Rwanda ijya Kongo hariho ibyo navuze by'imyigaragambyo muri ibihugu bituranye yazava ikaza no mu Rwanda hari ikindi navuze byo kw'igihugu kizayoborwa n'abana n'abagore uko nabivuze ko nk'uko nabivuze ko umuhanuzi hari ibintu agereka ho kuby'Imana mubwiye ibyo nabyo nanjye nabigeretseho ariko ndabisabira imbabazi kuko hari abantu byakoze ku mutima basa n'abahahamutse babitekereza ukundi bagiye babiduha muri commentaire ubwo rero ibyo ngibyo ndabisabira imbabazi abantu babyumvise kandi byatewe ubwoba kandi byakomerekeje kuko umuhanuzi nyira bagomba kugira uko yitwara kandi agatangaza iby'Imana yavuze ntagerekeho ibye ndabisabira imbabazi rero mu babyumvise tugiye kujya tubaha ijambo ry'Imana uko riri tuba twavuze akaba ahantu nyine turengera ugasa umuhanuzi aragonze kugonga rero ntabwo ari byiza ariko reka tubwire abatwikurikiranye ku muyoboro Meshake TV 7 nkunda gospel ko haraho rwose navuze nange ndabyumva n'umwuka arangenderera numva ko narengereye bambabarire ndumva wenda abantu bari babyibajeho muri comments n'abandi bari batugira inama inshuti zacu basanzwe badukurikirana nk'uko nabivuze buriya ni umugisha kuba ufite umuntu wakubwira uti hano hantu urasobwe hano hantu urengejeho hano hantu hagorore hakosore ni byiza ariko ndumva
kwari ku by'umwihariko kuri ibyo wavuzeho wagiye ubigaruka bimwe mu biganiro twari twagiranye cyangwa se tumwe mu tuntu twari twagarutseho abantu batari bumvise kimwe cyo byari byateje urujijo abantu babyumvise ndetse n'impamvu uri kubiseguro cyose no gusaba imbabazi babyumvise yego gusa icyo nshaka kubaza ibi uri kuvuga subwa nyuma ugiye guhanura cyangwa ubwa mbere uhanuye n'ijambo ry'Imana ugiye gukomeza kubivuga turakomeza ibiganiro bisanzwe ko dusanzwe dukora ariko yaba kuri wowe no ku bakozi b'Imana ukurikije no kubaka kanya turi kwicara hari ibyo turi kugenda tugorora dusobanura ubona ari uwe butumwa rwagatanze kuri ubutumwa nahereza abakozi b'Imana ni benshi ngira ngo iki gihugu twanabigeze hari nk'ifiyere umuntu akumva ko ku muhanuzi ari fiyere ariko ku muhanuzi ntabwo ari fiyere muriya ntabwo ari fiyere kwitwa umuhanuzi uvugira Imana ahubwo wibombereka ugira wa mutima wari muri Kristo Yesu ntawo Kristo yigeze avuga yikakaza uzasoma Bibiliya nawe uzabirebe ariko umuhanuzi arajya hariya kuri YouTube akavuga cyane akarengera nawe uzabikurikirana ufite channel ngira ngo ugerageza kubakurikirana ahubwo inama nabaha ni ukumenya ubwenge dutwaramo ibyo tuvuga niba Imana kandi ivuze twe kugerekaho ibyacu kuko araho twihuta tukavuga Imana itavuze ariko nabagira inama ko bagenda bafite ubwenge mu byo bavuga bagasaba n'Imana ikabayobora ntibarengere kandi umuhanuzi Bibiliya iravuga ngo agomba kuvuga ibyubaka imitima ibihumuriza imitima ibijyana abantu mu byiza ntabwo dukwiriye kuvuga ibintu bihahamura abantu kuko nk'ibyo navuze hari abantu babitegeje bagiye babinyandikira ati kuko twagize ubwoba oya mbabwire ko umuhanuzi atari umuteroriste ntabwo tugomba kuba abateroriste niyo mpamvu kandi ijambo ry'Imana niba nibuka muri Yesaya iravuga ngo muhumurize abantu bari ni muhumurize abantu nibyo by'umuhanuzi umuhanuzi icyo ashizwe ni ukuvuga ibihumuriza abantu b'Imana ni ukuvuga ibihumuriza abatuye igihugu si ibintu rero bibahahamura byatuma abantu bahunga byatuma abantu bati byabo byatuma abantu badasinzira tugomba kuvuga ibihumuriza imitima kandi umuhanuzi abagomba no gusenga agakumira ikibi cya kwinjira mu bantu b'Imana burya nibyo tubifitiye ububasha niyo mpamvu dusenga umuhanuzi umwiseshe dukora ibiganiro abantu bavuga ko ubuhanuzi bwawe kera bwabaga ari ubuhanuzi bweruye niba ari icyo uvuze ugahita ukivuga ariko bakavuga ko muri iyi minsi usigaye uvuga worosaho none nkibaza nti uyu munsi bwo nturi korosa ahubwo nturi no kugorora kubera iki kugira ngo wena n'abantu twese tubyumve kubera icyo uri kugorora abadukurikirana nibabanze bumve nyine ko umuhanuzi harawagera wakasa naho agoretse iyo nawe umuhanuzi umenye akantu wagoretse urakagorora yego n'umwuka wera akagufasha ugatanga ibintu nyine bigororotse kuko nabo biha bigomba kuba ari ibintu bumva bifite umurongo muzima niyo mpamvu rero iteka ryose umuhanuzi nyine abagomba kuvuga ibintu nkuko nakubwiye by'Imana ariko sitegeye kuko agerekaho ni bitari by'Imana ariko nanone akaba igihe biza ukabikubitamo nabwo urugero nka Eliya watumwa guhanura akavuga ati ni ngiye uvuze nase niwe bagavuze se Imana yambwiye ati genda uvuge ntabwo rero ari twe tuvuga haravuga Imana niyo mpamvu rero iyo tubigize amahirwe tukamenya ahantu twagoretse ni ngombwa kugira ngo abantu tubyereke abantu ko twagoroye yego dusa nkaho tugana ku musozo n'ubundi hari ubutumwa ushobora kuza gutanga muri rusange ari ubutumwa wohereza abakristo ko twari tumaze rwose n'iminsi ntabwo yari myinshi ariko haraciyemo agahe tutakwakira ngo duhereze ijambo ry'Imana twacishagaho ibindi biganiro bitandukanye tutakwakira ngo tubwire ikikuri ku mutima ndumva aricyo twasorezaho ku bantu basanzwe banyotewe cyangwa se banyoterwa no kumva ibikuvamo twasoza ugira ubutumwa bageneye muri rusange yaba ari abahanuzi urera abahanuzi umusanzwe mukorana ubutumwa twaha abakristo ndetse n'abakristo
Bibiliya iravuga ngo mwakire ibihanurwa ibihanurwa babyakire ariko babishungure bagundire ibyiza ibibi babishungure babikuremo ibyo bibi rero nkunda gospel ni nk'ibyo ngibyo tuba twatanye tukashyiramo tugundire ibyiza ibibi tubishungure tubikuremo none ibyiza rero aba ari byo duha umurongo aba ari byo nyine abakristo banahagararamo kandi noneho n'abatanga ijambo ry'Imana n'ubutumwa bwiza n'ubuhanuzi nabo bashungure batange ibyiza kuko na Satani buri aratuvangira ariko ubutumwa mpabakristo nuko bagomba kutakira ibintu byose bahanuriwe ahubwo bagomba gushungura bakavanamo ibyiza ibibi bakabita kure niko birivuga si ibyo nge mbagwiye bivuye mu mutwe wanjye ibibi bakabita kure ariko ibyiza tukabifata tukabigondera nutanga iyo jambo ry'Imana cyangwa ubuhanuzi nawe kuva ikintu agiye guhanura ko kiri bwubaka iyo mitima ko kiri buhumurize iyo mitima ko kiri bufashe imitima iza kubyakira ariko ikintu gihamura abantu kijyana abantu mu bitekerezo byinshi cyatuma abantu bashobora guhunga tukabireka ntabwo ari byiza urakoze cyane reka nanyu nsoze ariko cyane nshimira abantu badukurikira cyane abantu rwose batubereye maso mu buryo butandukanye yaba baduhamagara inshuti zacu n'abandi bagira gutya kandika ati kino kintu ko nacyumvise kino kintu ko kidasobanutse mu kigano cy'ubutaha muzakidusobanureye mu kigano cy'ubutaha muzakureho urujisho ari nabyo tuba tubakoreye ntekereza ko tuba dusubije ibyifuzo bya benshi Imana umugisha ko mwadukurikiye nyemera n'undi kigano tugisoreza hano Prophet Imana igwe umugisha